Ndagusuhuje nanone nguhaye ikaze kuri Rwanda Paparazzi TV ni Vidi Franka nkuko bisanzwe ikaze kuri mwese abo tugiye kubana nanone muri ano makuru atari hivumbi nkuko bisanzwe narababwiye nti tuzajya tuba turi kumwe kenshi cyane igihe nabonye agakuru karyoshye cyangwa nabonye abantu bagiye bagerageza gukurikirana cyane namwe mba ngomba kukabasangiza kuko niko kazi niyemeje kandi ngomba kubaha umunota ku wundi ngaho gira vuba ukoreshe ya ahantu hose none abantu bakomeze kurushaho kudukurikirana nabo tujye dusangira aya makuru nizere ko noneho mwamaze kubikora reka twihute cyane turebe ikiri kuvugwa noneho muri Sevedonetsk aho ni muri Ukraine nta handi tugiye kujya reka nkubwire noneho icyo nshaka kugira ngo ngusobanurire noneho cyumve ariyo makuru tujye gutangirira kano kanya ingabo z'abanya Ukraine zari ziri muri Sevedonetsk kugeza uyu munsi kuri uyu munsi wo kuwa gatandatu zose kuva kuri kuva ku itangazo ryavuye muri Kiev ingabo zose z'abanya Ukraine zari ziri aho ngaho muri Sevedonetsk zamaze kuhava ndetse na za zindi mwavugaga ngo bari barazigoteyemo zose zamaze kuva aho ngaho muri Sevedonetsk bagiye inyuma gatoya ni ukuvuga ngo nta mabwiriza babahaye na mabwiriza ya danger agiye ariyo ngiye kukubwira njye narakubwiye nti ndeba kure ndetse tukanakurikirana kugira ngo turebe niki abangaba bari bagamije kugira ngo babwire ingabo zabo aho zari ziri kurwana ngo ziveyo zigaruke inyuma ngayo nguko rero impamvu nyamukuru yatumye izi ngabo ziva mu birindiro byazo aho zari ziri ndetse binagaragara ko zasumbirijwe cyane ni ingabo z'Abarusiya nta kindi cyatumye ingabo z'abanya Ukraine ziva aho ngaho nyuma yaho abayobozi bazo bari bamaze kubabwira yuko bagomba kuva muri ibyo birindiro kugira ngo babanze bagende basubira inyuma bajye kwisunganya bari mbega kugira ngo kwisunganya nta kindi na urabizi neza ko ejo bundi ingabo z'abanya Ukraine zari ziri mu byishimo zirimo zivuga yuko bamaze kubaha imbunda nyinshi ndetse muri zimwe harimo imbunda zitwa za himar muzo bari bakeneye kugira ngo barusheho kwataka neza ingabo z'Abarusiya rero nyuma yaho ibyo byose bimariye kuba bamaze gusubira inyuma bagaragaye bari ahandi mu wundi mujyi bari noneho bari mu nama ikindi cya kabiri bari kubereka ziriya mbunda za zindi b'Abanyamerika bamaze kubaha kugira ngo bazatakishe neza ingabo z'Abarusiya ahantu ziherereye noneho ntabwo ari ibyo ngibyo ni ukuvuga ngo aho ari abasubiye inyuma bagira ngo bajye kwisuganya bajye kuganira ukuntu bagomba kwataka banababwira neza ko bamaze kubona imbunda noneho ahubwo bagiye kwataka bushyashya ni imbunda babahaye aho ngaho bari muri mu nama baberetse imbunda za imari eshatu n'izingizi nyine zirasa bino bikompara hafi bitandatu birindwi umunani ibingizi zirasa mwagiye muzibona cyane abarusiya bari bazifite ndetse cyane ari nazo bakunze kujya bamanuza ziriya ndege za Ukraine nabo rero aho ngaho kuri iyo batayo yari iraho baberetse eshatu bagombaga kubaha kugira ngo zigomba kurwana gukora ibishoboka byose zikarasa ku birindiro by'ingabo z'Abarusiya ahantu ziri muri Donetsk urabona Donetsk na Donbas ni ibice bibiri bifatanye ariko bitandukanye kimwe kiri ukwacyo n'ikindi kiri ukwacyo rero izingi abangaba nk'uko byari bisanzwe bari bari muri Sevedonetsk ariko ari nanone amategeko bahawe nayo kongera nanone kuba ariho bazongera kujya bazajyana izimbunda kuba ariho nanone bazaba bajya kwataka ibyo birindiro gusa biragoye cyane nkuko mubizi ni kenshi nagiye mbabwira amakuru ariko mbabwira nti umurusi iyo yafasha afata nk'ikimata ntabwo akunda kurekura rero ntabwo nzi neza ngo niba bafite icyizere cyo kuzasubira inyuma ngo bagende bajye kurwana yego imbunda byagaragara namwe muraza kuba mubireba mu mafoto aho ngaho ndazibashiriramo
bigaragara ko baziberetse kugira ngo babashe kujya gukora akazi ari nayo mpamvu bababwiye gusubira inyuma ku itegeko rya komanda wabo. Rero ibi byose nubwo babikora n'umurusi yahita acura ubundi bwenge kuko ni ibintu amenyereye cyane, intambara arayizi, kandi ikindi cya kabiri ntabwo imbunda bari kuzana zose ntabwo ari ukuvuga yuko umurusi yawe aryamye nubwo ashobora kuba yamaze kubona naho ziri n'ejo ukabona zikubisa amabombe kuko we nta mikino. Nyuma yaho ngaho bahise bava abo basirikare bari bari muri Sevedonetsk, nyuma bahise bahava bajya no bajya noneho ubuyobozi bw'ingabo na none buhita bujya no kuzindi batayo ziri muri Donbas nabo kugira ngo bashyikirize izindi mbunda, nabo bari babajyaniye izindi eshatu nabo kugira ngo bitegure noneho bajye bareba ukuntu nabo bazagaruza biriya bice birimo Zarwaniraga bifata ku mupaka w'Abarusiya ndetse n'ibindi bice birimo. Gusa igice kitaragabwaho igitero ndetse kitaranashakirwa abasirikare bashobora kuvuga ngo nibo bagiye kujyayo ni igice cyo muri Mariupol, ariko ubu ngubu cyane cyane baracyahanze amaso cyane muri Sevedonetsk ndetse na Donbas. Urebye ni nayo mpamvu bababwiye aho bari bari ngo basubire inyuma kugira ngo barebe ko bashobora kuba hari barebe ko bashobora kubaha ubundi bwenge cyangwa bakabongerera umusada. So nuko nguko niyo makuru ari aho ngaho. Mwari mumaze iminsi musanzwe muzi ko Sevedonetsk bamwe bavuga ngo ingabo z'Abarusiya zarayifashe ngo byagize gute, mbega amakuru abari menshi bababwira menshi bababwira ibintu bitandukanye. Dore ko abafana kenshi usanga muva hano mujya hano mugenda mukabura icyo mutora n'icyo mufata, ariko amakuru y'ukuri nayo ngayo. Ingabo z'Abanyayikirene muri Sevedonetsk zahise zivamo zitirukanywemo n'Abarusiya, ahubwo ku itegeko ry'abayobozi babo bagiye kubereka imbunda zavuye iz'Abanyamerika bohereje, mbega bashaka kugira ngo barebe ko zizashobora kuba zahagarara zigahangana na ziriya z'Abarusiya, barebe ko bazongera kwigarurira biriya bice. Aha, nyuma yaho ngaho, nyuma yuko bari bamaze kuhura na zino ngabo zo muri Donbas ndetse na ziriya zo muri Sevedonetsk, nyuma nanone baje kuhava bajya guhura nanone n'ingabo ziri muri Kharkiv. Kharkiv murabizi ko muri no minsi nayo irasumbirijwe, irimo iragabwaho ibitero bya buri kanya ndetse ikana rimwe na rimwe bakanahakubita n'amabombe akoresheje arimo uburozi, ku buryo n'ibingibi nabyo byagiye bigarukwaho cyane ari wo mujyi wa runaherutse gutama amabombe arimo uburozi. Aho nababwiye aho nigeze kubaha inkuru mbabwira ukuntu bahakubise bombe noneho n'abantu bari bahagaze bagahita bashya mu birenge ngira ngo murabyibuka. Rero nabo ku mbunda zavuye muri Kiev nabo bahise babashyikiriza nabo eshatu. Urebye hari izo batanze muri Sevedonetsk eshatu, hakabaho n'izindi eshatu batanze muri Donbas n'izindi eshatu batanze muri Kharkiv. Izo zose ni zino za Himaru. Himaru ni utayizi ndaza kuyikwereka hano mu mafoto kugira ngo ubashe uyimenye neza, ariko n'imbunda ikoranye ubuhanga cyane, irarekura pe icyo ari cyo cyose ishobora kugikubita byihuse cyane. Ndaza kugenda mbacishirizamo amafoto yayo niba bamwe batayibuka noneho mubashe kujya mureba zimwe mu mbunda mba nimbonge nababwira jyewe reka nongereye nsimbuke mbashakishirize andi makuru noneho mukanya twongere tubane mu yandi makuru nk'uko natangiye mbibabwira. Uwiteka komeze abane namwe na